Eugene Official. Yes, ibyacu rero ntibitinda aho imfura burya ngo zisezeraniye niho ziba zigomba guhurira. Hanyuma kandi rwose muzatugaye gutinda ariko ntimuzatugaye guhera, nkuko twe twamaze kwa tugenda tubasezeranya ko turaza rwose kubagezaho amakuru yuko akarere kiriwe cyangwa se uko hano munsi cyangwa se hano mu birometero 150 uturutse hano Bukavu werekera mu majyepfo, birumvikana ni wabo w'imurenge uko bigirwe byifashe, nkuko twe basezeranije. Rero tukaba tugarutse ikitaraganya muri studio kugira ngo rwose tubane cyangwa se tubagezeho uko bigirwe byifashe. Murabizi duherukana muri update tubabwira ko urugamba rwari rumeze nabi cyane, twirwaneho ndetse na M23 bari gukubita cyangwa se bari guhahamura izi ngabo ziri kurwana ku ruhande rwa Kinshasa. Mr. Report ya risasi na majeruhi mumaze kumumenyera n'ingoga, ariko bigendanye nuko iyi raporo cyangwa se iyi gahunda niwe uba uyifite, nahisemo kumwongerera aka kazina ni Mr. Report ya risasi na majeruhi. Yamaze kuba hagera, ese bura murumva ntacyo bibabwira? None mugiye kumenya ibyabaye hariya, mugiye kumenya uburyo ki amadubu n'intare bateraniye izinga biyikwalisiyo, uburyo ki babakozemo ndetse n'andi makuru yose y'utundi turere twabayemo imirwano. Murabizi we rwose ahantu hose arahanyaruka bahari gatanu kuri kagenzi kako. Obodi ndetse ubu tuvuga namaze no kuba agera ku murongo. Ngoga wiriwe neza? Mwiriwe bwana Eugene, ako kazina na kazina k'urubyiruko twebwe dushesha kanguhe. Mwiriwe amakuru yanyu? Komera cyane. Murakoze cyane bwana munyamakuru, ndumva uri mu munezero kabisa. Ntabwo ako na kazina k'urubyiruko. Yego. Yes, ubwo muri make report Mr. Report, reka mvuge ngo muzehe wa report na risasi na majeruhi. Oya. Ako na k'urubyiruko. Ya, reka tugende rero. Ubwo turaza kubivugura, turaza gushaka mu by'ukuri irya abantu bakuze baba papa. Twagiye nubundi nari ndimo ndabwira abadukurikiye ko tugiye kwibanda hano muri kano karere kiriwemo imirwano, ni muri za Gakenke hano muri za Minembwe. Muri aka karere baramukiye mu mirwano ikomeye cyane, ni nayo mpamvu rwose mvuze nti birumvikana ari naho hantu tugenda duhera, kuko ngo FARDC, FDNB, FDLR na Wazalendo bagaje ibitero bikomeye cyane mu by'ukuri hano muri za Minembwe, cyane cyane bita ngo ni Irundu, ahitwa Rutigita, ndetse ahitwa ngo ni Kivumu, ahitwa za Kivumu, ndetse n'ahitwa za Gakenke hose. Mbese ubona ko kare akarere biriwe bakiyogoje. Ndagira ngo uduhe report ya risasi na majeruhi ndetse nuko byari bimeze muri rusange. Urakoze cyane muvandimwe Eugene. Nuko rero warunyingije muri iyo ngingo ijyanye n'ibibera ku mirongo y'urugamba kuri iyi tariki ya 21 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2021. Abakunzi bacu rero nibatera gatebe tubabwire ibibera ku mirongo y'urugamba ndetse na situation politique iri mu gihugu cya Kongo. Hano rero bwana munyamakuru, nkuko nakubwira muri introduction, nuko kabone nubwo guhera ku munsi w'ejo bundi nejo ingabo za FARDC zakubiswe mu bice bitandukanye za Inundu, Kalingi, Bidegu n'ahandi, ariko Halo? Yes, ndakumva, turimo turakumva bwana Ngoga. Sawa, naringize ngo mwamvugiyemo. So rero turakomeje hano rero, ikigaragara nuko bwana munyamakuru namwe bakunzi bacu, icyo twabasha kubagezaho ku makuru ajyanye n'urugamba bivuze intego ya Tshisekedi briefing yahaye FARDC na coalition yuko bizageza tariki ya 30 uduce twose twa Minembwe na centre bimaze gufatwa. Ntabwo twavuga yuko ataragera ku ntego, tugiye kuvuga twirinze amarangamutima, kuko imirwano irakomeye kabone nubwo AFC M23 na twirwaneho bari gutsinda ku mirongo y'urugamba, ariko kugeza kuri uyu munota imirwano irakomeje, kuko FARDC na coalition baracyari mu bice bitari bikeya bya Minembwe. So rero centre ya Minembwe iratekanye, ariko imirwano mu nkengero za Minembwe iracyakomeje. Tugiye rero kwinjira kuri tere uko bihagaze. Hano rero muri Minembwe
FRDC, FDNB, FDLR na Wazalendo bagabye ibitero baturutse mu burasirazuba bwa Minembwe mu gace kitwa ahitwa Rulenge. Hano rero Rulenge mu bice byaho ahitwa kuri Rutigita n'agace ka Kivumo. Hano muri Rulenge mu gace ka Rutigita n'agace ka Kavumo, kugira ngo tubaye precision, aho ngaho niho FRDC na coalition baturutse bagaba ibitero baje kwihorera amapigo bahuye nayo cyangwa se uburyo bakubitiwe mu bice bitandukanye bya Irundo, Gakenge, Mikenge, Madegu na Kalingi. Nabo ubwabo noneho bari baje gukora revanche, noneho baturutse mu burengerazuba bwa Minembwe. Ni muri urwo rwego rero baturutse muri Rulenge mu bice bya Rutigita n'agace ka Kivumu. Byaje rero ntabwo byaje rero koroha kwaba imirwano ikomeye cyane. Muri iyo mirwano rero ikomeye, bwana munyamakuru, icyo bari bagabije nukuza bagakubita defense za AFC M23 na twirwaneho, bikarangira bagiye no gufata centre ya Minembwe. Ariko nanone nkuko sanzwe mbabwira, nuko ukurusha intelligence abafite 50% y'intsinzi, indi 50% mukayihanganira kuri tele. Bwana Ngoga, nyemera gato tubanze twamamaze duhite tugaruka, ndabona iminota yarigiye. Nta kibazo bwana munyamakuru, ndi tayari. Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Ubu rwose biroroshye, nta mpamvu yo kwivuza ari uko warembye. Tugane tukugira inama zizewe kandi tuguhe produits z'umwimerere nziza ku buzima bwawe, zigizwe n'ibinini 80%, izindi zikozwe muri siro ndetse na powder zikomoka ku mugabane wa Aziya, mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhinde ndetse na Malaysia. Produits zacu zikoreshwa mu kwivura ndetse no kwirinda indwara zose, zirimo iz'imyororokere ku bagabo n'abagore, kubura ubushake, gucika intege mu gikorwa no kutabyara, prostate, umwijima, umuvuduko w'amaraso, diabete, stroke, impyiko, umugongo, amibe, igifu, hemorrhoide n'izindi ndwara zose zananiranye. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho twahagejeje stoke, abari muri Canada, Australia, Europe ndetse na Aziya namwe dukoresha iposita ndetse na DHL. Mu gihe cy'iminsi 7 gusa imiti yamaze kubageraho. Kubari mu Rwanda, ku Gisenyi ni ku muhanda w'amadepo ibumoso umanukiye kwa Karaveri. I Kigali ni umuhanda uri inyuma y'isoko ujya Kigali Parents, hakurya restaurant yitwa Vision. Wanadusanga kandi Goma ni muri gare centrale Dogoma, hafi ya Rompwe umuryango wa 2 aho bisi zisohokera. Turabibutsa yuko Goma na Gisenyi twamaze kubagezaho massage kugira ngo dufashe abakeneye kinetherapy, imiti ndetse no kurwanya stress. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 99 057 Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Bwana Ngoga, twakomeza nyuma yo kwamamaza kabisa, awaruki tubwira rutwinjijemo sasi ndani uko urugamba rwa ruhagaze. Urakaze cyane bwana munyamakuru, uko urugamba ruhagaze nuko FRDC, FDNB, FDLR na Wazalendo bagabye ibitero baturutse mu burengerazuba bwa Minembwe ahitwa mu Rulenge. Aho rero mu Rulenge baturutse mu misozi cyangwa se mu bice bibiri bitandukanye, ahitwa Rutigita ndetse n'ahitwa Kivumu. Byaje rero kuba ngombwa ko FRDC na coalition baza kwihorera ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo bundi, aho bahuriye n'uruva gusenya mu bice bitandukanye by'iburasirazuba bwa Minembwe, nk'uko turi buze kubibagezaho. Ni muri urwo rwego rero muri iyo mirwano mu by'ukuri yari imirwano ikomeye, kuko haje effective cyangwa se umubare munini w'ingabo za FRDC na coalition, ndetse banitwaje ibikoresho bya gisirikare biremereye n'imbunda ntoya. Muri uwo mubare munini rero wabashije kuza kugaba igitero muri ibyo bice baturutse muri ibyo bice bibiri bya Rulenge. Byabaye ngombwa ko bagaba ibitero ku birindiro bya AFC M23 na twirwaneho, bagamije gufata centre ya Minembwe. Rero ni muri urwo rwego rero bwana munyamakuru habereye imirwano ikomeye cyane. Gusa amakuru dufite kandi yimamo
nuko byaje kurangira AFC M23 basubije inyuma FRDC na coalition. Ni muri urwo rwego rero bwana munyamakuru, mu by'ukuri nuko twababwira muri aya makuru yacu, ni ukuvuga ngo FRDC ntabwo yari yacika intege na coalition. Umugambi wo gufata centre ya Minembwe baracyawufite ku buryo AFC M23 na twirwaneho baramutse barangaye gato bakwikanga centre ya Minembwe yafashwe. Ariko kugeza kuri uyu munota centre ya Minembwe iracyari safe, abaturage batangiye gutahuka, ndetse n'uyu munsi bakoze amasuku muri bya bikorwa byitwa Salongo. So rero bwana munyamakuru, aba bagabye ibi bitero bashoboye gukubitwa bimwe bifatika, basubizwa kuri iyi misozi ya Rutigita ndetse na Kivumu, aho bari baturutse muri Rulenge, na ni naho imirwano ikomereje aho ngaho muri Kivumu ndetse na Rutigita, aho niho bari guhana inkoyoyo. Mu by'ukuri rero nk'uko byari bisanzwe, muzi yuko buri mirwano twajyaga tuyitangamo ripoti ya risasi na majeruhi, ariko kugeza muri kano kanya kuri iyi mirwano yabereye muri aka gace ka Rulenge na ripoti ya risasi na majeru twashoboye kubona. Bivuze yuko turacyakurikirana iyo mirwano yimukiye aho babasubije inyuma, aho baturutse hano mu gace ka Rutigita ndetse na Kivumu. Nitumara kubona finalite cyangwa se umusozo w'imirwano, turaza kubabwira ibyavuyemo, uwashoboye kwegukana intsinzi uwo ari we. So rero bwana munyamakuru, muri uku kwihorera birumvikana yuko ni ukwihorera biturutse mu mirwano yabereye mu burasirazuba mu bice bya Irundu. Hano FRDC murabizi ko yakubititswe, twanabitanze muri ripoti ya risasi na majeruhi. Gakenke nuko nguko, Mikenke nabyo twarabibahaye, Madegu na Kalingi. So rero bwana munyamakuru, basanze gusa M23 na twirwaneho babiteguye bihagije. Ubu rero urumva ko aho bari barafashe gutangirira imirwano bahereye mu burasirazuba, ubu rero umuryo wahinduriye mu burengerazuba no mu zindi axe zitandukanye za hano mu burasirazuba, nk'uko turi buze kubibageza. So rero hano dukomeje, ntabwo byagarukiye aho ngaho mu burengerazuba ku murwano wundi ukurikira nyuma y'aho ngaho mu burasirazuba. Nyuma y'uburengerazuba habayeho ibitero nanone n'ubundi byakomeje mu gace ka Irundu. Hano rero muri Irundu mu byakomeje na Gakenke ndetse na Mikenge, Madegu na Kalingi, n'ubundi FRDC naho babashije kunyeganyeza kugira ngo barebe nimba bashobora kuba bafata ibi bice nanone baba babigarukamo bya Irundu, Gakenke, Mikenge, Madegu na Kalingi. Byumvikane rero haba mu burengerazuba no mu burasirazuba imirwano iracyakomeje. Bakunzi bacu mudatuza ngo mwumve yuko AFC M23 itekanye, oya, baracyari mu mirwano. Gusa bwana munyamakuru, ngize amahirwe wagira ngo barimo banyumva, imboni yanjye isinyoherereza ripoti ya risasi na majeruhi y'ibyabereye i Rulenge. Murakoze cyane rero bwana munyamakuru, muranyihanganira, nari mbibonye avec retard, twari dutegereje, murabona ko dukoze raporo dutinze. Ni muri ya ntego kugira ngo imirwano isoze, hanyuma nimara gusoza tubone uburyo tubona ripoti ya risasi na majeruhi. Muri ripoti rero ya risasi na majeruhi hano muri Rulenge, ni ukuvuga ngo M23 yashoboye kwica FRDC 42, yica FDLR 34, yica FDNB 28, yica Wazalendo 32. Ku ruhande rwa AFC M23 nk'uko mbihawe n'imboni yanjye iri ku mirongo y'urugamba, nuko ku ruhande rwa AFC M23 habashije gukomereka abasirikare 3 ku ruhande rwa AFC M23 ndetse na twirwaneho. Bwana munyamakuru rero, nshimye Imana rero ko nshoboye kubona iyi ripoti ya risasi na majeruhi nk'uko imirwano yagenze muri aka gace ka Rulenge. Murakoze. Aha, ariko nanone tukiri ahangaha naho ntabwo araha gusa hari hiriwe imirwano muri utwo duce, kuko rwose ahitwa birumvikana ni ahitwa ahanga bahita Gakenke, muri za Gakenke Igakenke naho byari ibindi sinzi niba naho watubwira uko byari bimeze. Urugamba rwo nabonye rwose rugaragara ko rwari rwanabaye runakomeye cyane ari isibaniro, kuko nagiye mbona no ku mirongo nkoranyambaga bagenda barugarukaho, bimwe mu binyamakuru bigiye bitandukanye nagiye mbona bamwe mu banyamurenge bagenda barugarukaho hano i Gakenke.
nagerageje no kubita icyumvirizo ku muvugizi wa Twirwaneho mu bya gisirikare nawe avuga ko akazi ari kenshi cyane batatswe bikomeye cyane. Aho muri Gakenke byagenze bite ubundi iyi mirwano yarangiye ite byagenze bite? Urakoze cyane bwana munyamakuru. Nyuma yaho FRDC na coalition bakubiswe, murabizi yuko bari bariciye mu matsinda 3 ndetse noneho bakaniga abantu mu byerekezo bitatu bitandukanye. Aho rero bakubitiwe rero birumvikana yuko bahuye na defiance muri organisation yabo, ku buryo ngubu noneho mu mirwano byabayeho n'aho biba gatogo, kuko haraho wasangaga FRDC iri kumwe na Wazalendo, ugasanga abarundi bari kumwe na FDLR na FDLR, ugasanga Ibu iri kumwe na Les Serpents Noirs. Ubu rero babivanze, icyo bariho ni umuriro batitaye mu matsinda. So rero hano mu gace ka Gakenke FRDC, FDNP, Ibu na FDLR ndetse na Wazalendo bagabye ibitero hano mu gace ka Gakenke, dore ko hamaze kuba isibaniro hano mu gace ka Gakenke. Niho hantu hagiye hagaragara imirwano, nk'uko mu gihe cyo gufata Goma byari biri mu gice cya Sake rero yasimbuwe n'aka gace ka Gakenke. Gusa binjira hano muri Gakenke n'ubundi bagaruka basanze M23 na Twirwaneho babiteguye bihagije, barabarasaba basubiza inyuma, ku buryo babagejeje hano mu ishyamba ryo mu gace kitwa Mukoko. Hano mu ishyamba ryitwa Mukoko niho babashubije inyuma. Ubwo rero icyumvikana aka gace ka Mukoko niko bari kurwaniriramo. Gusa bwana munyamakuru, kugeza kuri uyu munota ndacyategereje n'ubundi nk'uko nari ntegereje hariya haruguru muri kariya gace nari ndimo mbabwira bagabyemo igitero hano mu gace bari baturutsemo ka Rurenge. Na hano rero muri Gakenke hano hari aho mnabashije kubona ripoti ya risasi na majero turi mu makuru, ariko kugeza kuri uyu munota ndacyategereje ngo negereze mbone ripoti ya risasi na majero kuri iyi mirwano yabereye Gakenke. Ariko FRDC na coalition bakubiswe basubizwa inyuma, ku buryo ubu ngubu imirwano yakomereje hakurya mu ishyamba rya Mukoko. Bwana munyamakuru, namwe bakunzi bacu, icyo nicyo nabasha kubabwira muri iyi mirwano yabereye hano Gakenke. Murakoze. Yes, hanyuma ariko ndabona hano amakuru yo akomeje kuba menshi cyane rwose muri aka karere ka Minembwe, cyangwa se muri iyi teritwari rwose ya Fizi. Kuko ndabona andi makuru avuga ko amakamyo rwose ngo yagaragaye yerekera ahangaha hita muri za Puezero, mu by'ukuri ngo buzuye cyangwa se yuzuye ibikoresho, arimo arabiganisha hano kuri frontiere cyangwa se kuri mirongo y'urugamba. Birumvikana hano kuri Puezero bihagaze bite ibyaya makuru ndetse n'ibi bikoresho byazanwe ahantu muri za Puezero? Urakoze cyane. Hano muri teritwari ya Fizi mu mujyi wa Baraka, icyo mubwira cyo imirwano mu misozi ya Minembwe igiye kongera kubura. Nibyo nakubwiye ngo AFC M23 na Twirwaneho nibaramuka badafashe mejazi ngo babe maso, mu kanya gato twaza kumva nanone ibitero byongeye kugaruka mu nkengero cyangwa se na centre ya Minembwe yongeye kugabwaho ibitero, kuko urumva ubwo bari bamaze kugera hari erega Kavuna Ruvuna Mavi bakinjira muri iriya misozi yo kwa Harera. Hariya deja bari bamaze kwinjira muri centre ya Minembwe, uretse yuko hari hasigaye nk'ibirometero 5. So rero bwana munyamakuru, icyo nakubwira, hazamutse ikintu bita reinforcement zaturutse hano mu mujyi wa Baraka zizamuka kuri Puezero. Hari ibimodoka bitwaye intwaro n'abasirikare benshi bazamutse hano kuri Puezero kugira ngo babashe kurinda Puezero, dore ko bari baratangiye guhungisha imbunda batekereza yuko ingabo za AFC M23 isaha ku isaha babagabaho ibitero. Niyo mpamvu rero bakoze reinforcement hano kuri Puezero, ndetse banagambiriye kugaba ibitero muri centre ya Minembwe. Birumvikana rero birabibyuya nibiba amaraso. Kugeza kuri uyu munota nta kujenjeka ku mpande zombi, ni imihangano ni imiripuko kugeza kuri uyu munota ihari, ndetse ikinakomeza. Gusa amahirwe nuko mu makuru dufite nuko mu mpande zombi bafite
icyo bita reinforcement zakozwe ku mpande zombi. Rero bwana munyamakuru, nibyo twabwira abakunzi bacu yuko imirwano ntabwo yari yarangira, imirwano iracyakomeza. Nibyo bavuga ngo on ne peut pas chanter la victoire avant la guerre, cyangwa se ntiwabyina intsinzi imbere y'intsinzi. So rero bwana munyamakuru, ndatekereza ko ari uko nguko reinforcement yabaye muri deployment ya AFC nako ya FARDC na coalition aho ngaho kuri point zero, bagambiriye kurinda point zero ndetse banagambiriye no kugaba ibitero muri centre ya Minembwe. Murakoze. Imirambo ni myinshi cyane rwose, yakomeje kugenda iba myinshi. Nimvuga ngo ni myinshi abantu bumve ko ari myinshi, ariko noneho inkomerezo zikomeje kugenda ziyongera ku buryo abaganga byatangiye kugenda binahwihwiswa ko bashobora gutangira kugenda bazana n'abacanshuro b'abaganga bo gufasha mu by'ukuri ku rugamba ahantu rwose biri kubera. Nk'uko amakuru ari kutugeraho ngo Fizi, ibitaro bikuru bya hano muri Fizi byuzuye imirambo ndetse n'inkomere byinshi cyane ntiwareba. Aya makuru yo bimeze bite ngoga rwose ku bigendanye n'iyi mirambo ndetse n'izi nkomere zuzuranye hano muri bitaro bya hano ku bitaro bikuru bya Fizi? Urakoze cyane bwana munyamakuru. Tubwira abakunzi bacu, twababwiraga yuko iyi mirwano iri kurwanirirwa yo gufata centre ya Minembwe ari mu cyerekezo kigana muri territoire ya Fizi. So rero bwana munyamakuru, ikigaragara nuko inkomere n'amahiti babashije gukura ku rugamba zimwe tuvuga ziyongera mu mibare tuba twavuze, bagashobora kuzidepesha bazirukankana. Iyo mirambo rero niyo inkomere nibyo bamanukanye ku bitaro bikuru bya Fizi ndetse n'ibitaro bikuru biri hariya Ibaraka. Inkomere rero bajyanye, nk'uko amakuru yatugezeho, nuko hari inkomere zirenga 150 zamanukanywe mu mirwano gusa yabaye ku munsi w'ejo. Jise yahise hamanukana imodoka zamanukanyeyo inkomere zirenga 150. Ndetse nuko amakuru yatugezeho anavuga no mu binyamakuru bitandukanye, nuko bwana munyamakuru mu ndimi zose turazikurikira, yaba Lingala, yaba Francais, yaba Swahili ndetse n'ikinyarwanda, aho hose turakurikira. Nuko n'imirambo yaje aho ngaho kuri hospital ya Fizi irenga imirambo 200. Ni muri urwo rwego rero umubare w'inkomere wabaye myinshi kuko wasangaga izindi, ndetse n'imirambo iba myinshi muri ibyo bitaro kuko yasangaga iyindi. Biba ngombwa yuko bayitransfera bayijyana mu bitaro by'Ibaraka. By'umwihariko rero muri aba baguye muri mibare ya casualties na mahiti, higanjemo ingabo z'abarundi ku bwinshi, ko bavuga ko izirenga 1/2 ari ingabo za FDNB. Bwana munyamakuru rero, uko niko bimeze. Izo nizo resulta z'imibare twabahaye muri report ya Risasi na Majeruhi, zaje ziyongera mu mibare twabahaye muri casualty na mahiti zamanutse ziri muri ibyo bitaro bya Baraka ndetse na Fizi. Murakoze. Aha, nguko rero ngayo ibintu ntago byoroshye wa muntu we, ndabona bikomeye cyane kuko ndimo ndabona rwose ibintu birakomeye. Twikomereze Masisi, twigire Masisi rwose. Urakoze cyane, ngira ngo baba wamaze kubibona. Twigire za Masisi kuko Masisi FARDC, FDLR, Wazalendo naho ngo bagabye ibitero. Nahoze mbangana n'umuntu wanjye urarambwira n'andi makuru, ariko wenda turaza kugenda tugarukaho kuko tukiyashakira iperereza. Ariko ngo naho habaye ibitero byinshi cyane cyangwa se bikomeye cyane, hitwa za Gasenyi, ahitwa ngo nibari Batama, ahitwa donc kwa Bahunde. Ubona ko ngo ahantu hose ngo hirwe, donc ngo habaye ibitero bikomeye cyane. Urakoze cyane bwana munyamakuru. Tuvuye muri Sud Kivu ubu rero tuganye muri Nord Kivu, muri territoire ya Masisi. Hano rero muri territoire ya Masisi ndakubwiza ukuri, FARDC na coalition mu mabwiriza bahawe yo kwizihiza tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2026, intsinzi ya mbere birumvikana bayiteganyaga muri Minembwe. Ariko nanone nk'uko Tshisekedi yavugiye muri Amerika, aho yatangaje yuko nyuma ya Minembwe agiye gufata Bukavu ndetse na Goma. Ibyumvikana rero nuko muri axe zose, yaba muri Nord Kivu na Sud Kivu, imirwano irakomeje. So rero hano muri territoire ya Masisi, FARDC, FDLR na Wazalendo nk'uko bisanzwe kuko aribo biganje muri zo deployment,
bagabye ibitero mu bice byitwa Bibatama n'agace ka Gasenyi. Hano rero muri Bibatama na Gasenyi ni mu nkengero za Rubaya mu gace ka Bahunde muri groupema ya Kibabi muri centre ya Muhahirwa. Hano rero muri centre ya Muhahirwa bwana munyamakuru niho habereye isibaniro, habereye imirwano ikomeye yahuje M23 aho yahanganye na FRDC na FDLR na Wazalendo, ku buryo byaje gutuma umubare utari muke w'abaturage bahunga iyo centre ndetse babasha guhungira mu bice byegereye iyo centre ya Muhahirwa. So rero bwana munyamakuru nk'uko byagenze birumvikana aharwaniye intare ebyiri, byanga byakunda imwe igomba kwica ingenzi yayo. So rero hano ikigaragara byaje kurangira M23 ibasubije inyuma. Nyuma yo kubasubiza inyuma rero bakubita kugeza kuri uyu munota ntabwo twari twamenya situation uko imeze, kuko imirwano ubu M23 ikiri gukora ni no stop. Bakomereje imirwano mu bindi bice biri hirya, ngitegereje n'ubundi mboni yanjye kugira ngo ize kuma general situation ayimirwano igeze. So rero muri iyi mirwano yabereye muri aka gace ka Bibatama ndetse na Gasenyi, nk'uko twababwiye ko ari uduce two mu nkengero za Rubaya mu gace ka Bahunde muri groupema ya Kibabi hano muri centre ya Muhahirwa. Ku bijyanye rero n'ibyavuye muri iyo mirwano nuko report ya risasi na majeruhi, AFC M23 yabashije kwicira aho ngaho kuri urwo rugamba muri iyo centre ya Muhahirwa FRDC 51, FDLR 45, Wazalendo 67, hafatwa amatekwa 24 harimo n'inkomere 17. So rero bwana munyamakuru uko niko byagenze muri iyo mirwano yabereye muri iyo centre ya Muhahirwa. Kugeza kuri uyu munota hari under control 100% mu maboko ya AFC M23, ahubwo mu mwanya ukurikira turaza kumenya imirwano yakomereje uko bimeze. Turahanga abakunzi bacu dukomeza gukurikirana amanywa na nijoro nta kuryama, dukurikirana kugira ngo tubahe amakuru y'ukuri kandi anonosoye. Murakoze rero bwana munyamakuru, namwe bakunzi bacu icyo nicyo nabasha kubagezaho. Murakoze. Aha, ndimo ndabona rero nanone duse n'abasimbukira Kinshasa rero havugwa iki? Haravugwa rero inama ikomeye cyane yahuje abasenateri ndetse na Kiliziya Katolike. Bahuriye mu cyitwa ngo ni Senko, biga rero ku bijyanye n'umushinga wa Kisekedi wo guhindura itegeko nshinga. Hanyuma rero ndagira ngo utwinjize muri iyi nkuru, utubwire uko byagenze, inama yavuyemo iki, byagenze bite, kugira ngo badukurikiye bumve uko ibintu byari byifashe aho ngaho. Urakoze cyane bwana munyamakuru. Nyuma yaho inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite na Sena batora yuko umushinga w'itegeko ugomba kujya kwigirwa muri referendumu, ikigaragara nyuma rero yo kubyemeza bakabishikiriza inyandiko cyangwa imyanzuro y'iyo nama kuri Perezida Kisekedi kugira ngo abyemeze maze rizashyirwe mu bikorwa. Ikigaragara nk'uko twagiye tubibabwira ku ruhande rw'imitwe ya politike ihuriye muri C64 barwanya ihinduka ry'itegeko nshinga. So rero uko rero twababwira nuko hano kuri iyi ngingo byabaye ngombwa ko Kiliziya Gatolika nka Kiliziya ifite ijambo rikomeye mu gihugu cya Kongo ndetse no ku isi, hano byabaye ngombwa yuko abasenyeri ba Kiliziya Gatolika muri Kongo yose bakoze inama. Muri iyo nama rero icyo ngiye kubanzirizamo nuko babanjije kugaragaza sije cyangwa se ingingo zigiye kwigwaho, birangije bafata umwanya baha impande zombi zihanganye kugira ngo babashe kugira amakuru abagezaho ku bijyanye no guhindura itegeko nshinga ndetse n'abarwanya yuko itegeko nshinga rihindurwa ariko bakabisobanura mu buryo bw'amategeko. So rero ku ruhande rwa C64 hari Denis Sanga niwe asobanura ibijyanye n'itegeko nshinga, aho yagaragazaga yuko iryo tegeko nshinga ritakagombye guhindurwa kuko guhindura itegeko nshinga biwanye
no gukora kudeta cyangwa se kwica amategeko akubiye mu itegeko nshinga, abisobanura mu buryo burambuye. Byaje rero kurangiza Denis Nsenga arangije gusobanura mu rwego rw'amategeko, dore ko ari n'umunyamategeko, biba ngombwa rero ko na vice perezida w'inteko ishinga amategeko nawe bamuha umwanya, nawe asobanura impamvu, avuga ati aba bantu ntabwo bumvise neza impamvu yatumye dushaka ko itegeko nshinga rihinduka. Nawe arasobanura. Nyuma rero y'ibisobanuro bya bombi byabaye ngombwa yuko abo basenyeri bicara hamwe bakanonosora kuri uwo mushinga. So rero nk'uko bikubiye muri iyi nyandiko, nibwo ngiye kubinjizamo general uko situation imeze muri raporo y'ibyavuye muri iyo nama y'abasenyeri bahuriye muri Senko. Rero muri Kinshasa habaye inama yahuje abasenyeri ba Kiliziya Gatolika bahuriye muri Senko, biga ku bijyanye n'umushinga wa Kisekedi wo guhindura itegeko nshinga. Nyuma rero yo kungurana ibitekerezo no kugaragara, nyuma yo kungurana ibitekerezo no kugaragaza impungenge zihari ku bitabiriye iyo nama, byabaye ngombwa rero ko iri huriro rya Senko risohora itangazo rikubiyemo imyanzuro ikurikira. Muri iyi myanzuro rero yasohowe na Senko cyangwa se ihuriro ry'abasenyeri ba Kiliziya Gatolika, icya mbere muri iri tangazo ryavuze nuko bamaganye bivuye inyuma umushinga wo guhindura itegeko nshinga. Bahaye uburyo Perezida Kisekedi n'ishyaka rye rya UDPS ko bafite impungenge ko nibaramuka bahinduye itegeko nshinga ko bishobora guteza umutekano muke, ko bishobora kuba byateza umutekano muke ku buryo wateza ingaruka mbi zikomeye mu bakongomani. So rero hano ikigaragara, iyo ni ingingo ya kabiri bamuburiye, baravuga ati rero nuramuka ubikoze cyangwa se Perezida Kisekedi naramuka abikoze akiyemeza ko itegeko nshinga rihindurwa ku ngufu, bizaba ngombwa ko ingaruka zose azazibazwa mu nkiko zibifitiye ubushobozi. So rero ikigaragara nuko mu myanzuro ya Senko bagaragaje yuko guhindura iryo tegeko nshinga bihwanye no kuzana amacakubiri mu bakongomani ndetse no gucamo igihugu cya Kongo ibice. Umwanzuro wundi rero Senko yagaragaje nuko Senko yahamagariye abaturage b'abakongomani guharanira guhaguruka no kwamagana ihindurwa ry'itegeko nshinga. Undi mwanzuro rero Senko yasabye Perezida Kisekedi kubahiriza indahiro yarahiriye imbere y'Imana ndetse n'imbere y'abantu nk'uko bikubiye mu itegeko nshinga mu ngingo ya 74, aho isobanura ko Perezida wa Repubulika ari we murinzi w'itegeko nshinga. Icyitonderwa rero mbona ku musozo, bwana munyamakuru namwe bakunzi bacu, nuko Senko yaburiye Perezida Kisekedi ko naramuka atubahirije ibyo asabwa byo kudahindura itegeko nshinga ko ingaruka zizavuka azazibazwa. Asabwa rero kubahiriza amategeko, aho avuga ko manda ya Perezida wa Repubulika ari imyaka 5, hakiyongeraho indi manda imwe y'imyaka 5 kandi binyuze mu matora. Bisobanura ko nk'uko iyo ngingo ya 74 ivuga, umukuru w'igihugu washoje manda 2 ko atemerewe kongera kwiyamamariza manda yindi ya 3. So rero bwana munyamakuru, usoza kuri iyi ngingo nuko Senko cyangwa se ihuriro ry'abasenyeri ba Kiliziya Gatolika mu gihugu cya Kongo nabo bifatanije n'indi mitwe yose cyangwa se izindi nzego zose zitandukanye zikomeje kurwana cyangwa se kurwanya ihinduka ry'itegeko nshinga. Murakoze. Aha, urakoze cyane nawe bwana Ngoga rwose kubw'iyi nkuru, ariko nkaba ngira ngo tugaruke no kuri iyi nkuru, wenda no tunagenda tunahiniraho cyangwa se tunasubikiraho ikiganiro, kuko sinzi hari umugani ujya uca rwose ukavuga uti
sinzi ukuntu ujya uwuca rwose iyo usoje ikiganiro, ariko rwose uba ugaragaza ko nyine duhinnye nyine ikiganiro. Gisekedi arimo arashinjwa icyitwa Genocoste. Ibi byo urabivugaho iki Bwana Ngoga? Urakoze cyane. Abasesenguzi batandukanye batangiye gutekereza mu gushinja Kisekedi ibyaha byo kuba bya Genocoste cyangwa se ibyaha bihanirwa ku cyaha cya Genocoste. Genocoste rero ni iki? Hariho génocide et Genocoste. Il y a la différence entre génocide et la Genocoste. Génocide rero ni ubwicanyi ndengakamere bukorerwa ikiremwa muntu bahuriye mu itsinda rimwe, kandi ubwo bwicanyi bukaba bugambiriye kurimbura bwa bwoko cyangwa itsinda bukabumaraho. Iyo niyo definition ya génocide cyangwa se extermination. So rero Genocoste isobanura iki rero? Genocoste nyuma ya Jenoside, kuko hari igihe tuzinjira mu kiganiro cyacu kivuga kuri genocide ideology, hanyuma tuvuge ibice bitanu binyurwamo kugira ngo Jenoside ibashe gukorwa. Mu gice rero cya kabiri, nyuma yo gutegura ko abanzaho gutegura, hakabaho no kwiga methodology cyangwa uburyo bwo guhakana iyo Jenoside. Ubwo rero uburyo bwo guhakana Jenoside nibwo bwitwa Genocoste. Genocoste rero ni uguhakana cyangwa se gupfobya ibikorwa bya Jenoside. Genocoste ikongera ikabaho ibintu byo guhakana Jenoside. Genocoste, icyo cyaha cya Genocoste n'ubundi kigahama umuntu utera inkunga umugambi wa Jenoside. Ibyo rero uko ari bine n'ibindi twakongeraho, abandi bakunzi bacu nabo bajijutse baza kugira icyo bongera nk'uko nawe wakongeraho, nuko Genocoste ni ugupfobya, guhakana, gutera inkunga itsinda iryo ari ryo ryose rikomeje gukora Jenoside cyangwa rigambiriye kongera gukora Jenoside. Aha rero impamvu bavuga bashaka gushinja Kisekedi icyaha cya Genocoste ni mu buryo rero. Mu rwego rw'amategeko mpuzamahanga ashyira mu byiciro abapfobya Jenoside. Umuntu wese cyangwa se abagize itsinda bapfobya Jenoside, icyitonderwa, icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko mpuzamahanga. Byemezwa ko abo bantu cyangwa se uwo muntu cyangwa se iryo tsinda ko rifatwa rigashyikirizwa inkiko zibifitiye ububasha. Aha rero muri ubu busesenguzi bushingiye kuba Kisekedi akomeje gushyigikira umutwe wa FDLR wasize ukoze Jenoside mu Rwanda, ndetse bakagira uruhare mu gupfobya. Mwumvise uwari umuvugizi wa guverinoma wa FRDC amagambo yavuze agamije gupfobya, nabyo mwarabyumvise, ndetse no gutera inkunga umugambi wa Jenoside. Ibi bikavugwa nk'uko byavugiwe mu nama ya AFC M23, ndetse na ambasaderi w'u Rwanda muri UN nawe akabigarukaho ko guverinoma ya Kongo itera inkunga ikinjiza mu gisirikare cya FRDC, ndetse ikanabafasha no mu bikorwa mu migambi yo kongera gukora Jenoside mu gihugu cy'u Rwanda. Aha rero nibwo bushakashatsi buri gukorwa, nibiramuka binonosowe neza Kisekedi azashinjwa icyaha cya Genocoste. So rero bwana munyamakuru, ndatekereza ko mu ncamake niko nabisobanura. Nawe nimba hari ukundi wabibaza cyangwa wabisobanura, wakongera yakawe cyangwa se n'abandi bakunzi bacu bakaba bagerageza kutwunganira kuri iki cyaha cya Genocoste. Bo baracyumva bate? Esuke kwa bifite ishingiro cyangwa se nta shingiro bifite? Bwana munyamakuru, wowe urabyumva ute? Yes Ngoga, rwose nuko nguko nta kindi kintu naskongeraho rwose ubusesenguzi bwawe. Urumva ko niba bavuga ko rwose ari ugushaka gufasha abari gushaka kongera gukora Jenoside bwa kabiri, icyaha Gisekedi kiramuhama, kuko n'umwe mu bantu bari batera inkunga uyu mutwe wa FDLR, kandi mu by'ukuri FDLR ntawe uyobewe ibyo basize bakoze hano mu Rwanda. Ubwo rero navuga ko iki cyaha rwose pe niba ari uko ubusobanuro bwa Genocoste niba ariko bumeze, nuko nguko nyine rwose iki cyaha ubwo kitanamuhamye haba hari n'ikindi kibazo, ahubwo n'umuntu bitana ntuza nawe ubwo ntavuze, ubwo nyine abantu badukurikira barabizi bafatikanye.
uyu nawe urabyumva neza ko nabaramutsa urujeni bakuramutsa muri nama yabereye ya y'uburenganzira bwa muntu hariya muri Suisse, nawe yabigarutseho avuga yuko perezida wa Kongo na perezida w'u Burundi Ndayishimiye bari muri uwo mugambi wakwitwamwo icyaha cya genocide. Bwana munyamakuru, rero bakunzi bacu namwe murabyumva mute? Icyaha cya genocide gishobora guhama Tshisekedi na Ndayishimiye cyangwa se ni cyamuhama? Bimeze bite? Namwe ubwunganizi bwanyu turabukeneye muri comments. Murakoze. Ya ngoga twanahinira ahangaha, sinzi umugani ujya ukunda guca ngo niba ngo ntashirwayo, sinzi uko ujya uca uwo mugani. Numva twahinira hano n'andi makuru wenda tukazayagarukaho no mu yandi masaha imbere tukareba amakuru ari buze kubagezweho. Urakoze cyane bwana munyamakuru, reka ngushimire mwifuriza guhorana amata ku ruhimbi, kandi Uwiteka akomeza bane nawe ndetse n'abakunzi bacu. Imana ikomeze ibarinde amajya n'amata no kurushaho kugira igikundiro no kudukunda. Murakoze. Asante sana. Nguko rero ngayo yari ngoga twari turi kumwe muri iki kiganiro. Ararekwa ntashyira n'icyo kinyarwanda cyangwa se n'umugani ajya akunda guca, atararekwa ntashyira. Reka rero natwe tuyahinire ahangaha, gusa ariko tubasezeranye rwose ko mu yandi masaha turaza kugaruka tureba n'andi makuru ari buze kubagezweho. Ndimo ndagerageza gushaka Afande Rugabo kugira ngo nawe aze kugenda rwose atugezaho amakuru agezweho ndetse aremereye cyane. Igero turi buze kumufatisha ku murongo wa telefone, turaza kugenda tubigarukaho. Mwakoze kubana natwe rero, Nyagasana akomeza abarinde kandi abane namwe, turabakunda cyane. Ciao. Tandukana no gukoresha ibirori ukabura abagutegurira amafunguro meza. Prodishes niyo kampani imwe rukumbi igutegurira amafunguro meza afite isuku kandi asirimutse, tuyakugezaho aho waba uherereye hose. Wari uzi ko iyo mwakoranye na Prodishes tubazanira amafunguro aho muherereye hose? Yego, tugaburira abafite inama, ubukwe, anniversary, kitchen party ndetse n'izindi event zitandukanye. Ubuhanga bwacu ni ndashyikirwa kubera ko dufite abatetsi bakabuhariwe bakugezaho amafunguro aho uherereye hose. Mwaduhamagara cyangwa se mukatwandikira kuri 078 75 89 153. Prodishes, the best food delivery for events.